Uyu munsi Samsung Electron cyangwa se uruganda rwa Samsung nirwo ruri kuvamo ibikoresho bya elegitoronike byiza ndetse n'ibindi bintu bikorerwa muri Samsung kuko bigaragara ko bifite ireme. Uyu munsi tugiye kuvuga ku mateka ya Samsung yaranze Samsung kuva yatangira kugeza igeze ku rwego rushimishije nk'uko bitugaragarira. Itsinda rya Samsung ni sosiyete ikomeye muri Korea y'Epfo, ikorera hamwe kandi irimo amashami menshi. Samsung kandi ni bumwe mu bucuruzi bunini muri Korea, butanga hafi 1/5 cy'ibicuruzwa byoherezwa mu mahanga. Muri ibyo bicuruzwa cyane cyane byibanda ku bikoresho bya elegitoronike, inganda zikomeye, ibitwaro bya kirimbuzi ndetse n'ingabo. Tutibagiwe ko Samsung ikora ibikoresho by'ubwubatsi. Ibindi bigo bikomeye bya Samsung harimo ubwishingizi, kwamamaza ndetse n'ubucuruzi bw'imyidagaduro. Samsung imaze gutsindira 30 gusa, hafi amadolari 27 y'Amerika. Lee Byung-chul yatangije Samsung nka sosiyete y'ubucuruzi ikorera mu mujyi witwa Daegu, ahahoze ari Korea y'Epfo mu 1938. Samsung yatangiranye hamwe n'abakozi 40 gusa. Samsung yatangiye nk'iduka ry'ibiribwa, gucuruza, kohereza ibicuruzwa hanze y'umujyi ndetse no mu mujyi mo indani. Muri icyo gihe kandi Samsung yacuruzaga amafi n'imboga zombi zo muri Korea y'Epfo hamwe na za zonde cyangwa se node. Iyi sosiyete yaragiye irakora cyane, iraguka. Gusa mu 1947 iragenda igihe intambara yo muri Korea yatangiraga. Nyamara Lee yatangije uruganda rutunganya isuku. Icyo gihe nyuma y'intambara yatangije uruganda rutunganya isukari muri Busan mbere y'uko kwaguka kw'imyenda kwa Samsung ndetse no kubaka icyahoze ari uruganda rw'oya muri Korea. Gutandukana hakiri kare kwabaye ingamba nziza, umuyoboro mwiza muri Samsung, aho yari iboneye umwanya wo gukora cyane kugira ngo ibashe kwisuganya kubera ko yari yarahungabanyijwe n'intambara yabaye muri Korea. Samsung yagutse vuba mu bwishingizi, impapuro z'agaciro no mu bucuruzi. Nyuma y'intambara Samsung yibanze kuvugurura Korea, ari byo yibandagaho cyane cyane mu nganda, mu bucuruzi bugiye bunatandukanye. Dore ko ari umuyobozi wa Samsung yigeze acika intege ko yakomeje agatanga ibicuruzwa byiwe na Samsung, dore ko asaga mu 1947 yari yacitse intege bitewe n'intambara yabaye muri Korea. Iyi ntambara ikaba yarateje ihungabana ry'ubukungu uruganda rwa Samsung. Samsung aha tugeze ko tuyumva ko ari rwo ruganda rukora ibikoresho bya elegitoronike, ibitwaro bya kirimbuzi, dore ko hari ibihugu bigenda rukorera ibikoresho by'ubwubatsi bikaderivaringa mu mahanga. Byinshi ibikoresho bya Samsung nk'amatelefone ayisohotse vuba ya S24 cyangwa se S24 ifotora cyane rwose. Ihangana ry'ubucuruzi ndetse n'ibicuruzwa bya Samsung ugereranyije na kera n'igihungabanya Samsung kubera ko yakomeje igakora, n'ubu ngubu tukaba tuyizeho kandi tuyitezeho umusaruro kubera ko tugezaho ibicuruzwa byinshi bya electronics ndetse n'ibindi bitandukanye. Wakwibaza ati nk'uruganda cyangwa se iduka ryatangiye ricuruza ibicuruzwa byo kurya byavuyemo uruganda runini gute? Byavuyemo isoko ryo ku rwego mpuzamahanga gute? Ari ibintu bitashoboka cyangwa se abantu benshi twumva ko bitashoboka. Gusa Lee umuyobozi wa Samsung avuga ko byose bishoboka kuko
Samsung